Ze uyu munsi mu mateka tuve mu Buyapani ahubwo tugere ku meza y'abapapa turi ku itariki noneho yo ni ya gatatu si ya gatanu itariki ya gatatu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'igihumbi magana atandatu na gatatu kuri ino tariki turasanga ishyirwa ahagaragara ry'inyandiko biri pontificale yitwa Dominici Gregis. Iyi biri pontificale Dominici Gregis ikaba yarashyizwe ahagaragara na Papa Kilimenti wa munani ni ku itariki ya gatatu kwezi kwa kabiri mwaka w'igihumbi magana atandatu na gatatu. Yavugaga iki? Iyi nyandiko yavugaga ko umubyeyi Bikira Mariya, ubuyoboke bw'umubyeyi Bikira Mariya ari ryo shingiro rya Kiliziya. Twese turabizi Bikira Mariya watubyariye umukiza ari isugi, agumana isugi kandi yasamwe azira icyaha, nta cyaha kimurangwaho. Ariko ahangaha Papa Kilimenti wa munani yandika iyi nyandiko yashakaga no gukebura abantu, ababwira kudakomeza gukora icyaha cyo kuvuga ko Bikira Mariya atari isugi ndetse ko atakomeje kuba isugi nyuma yo kubyara umukiza. Bikaba ari n'icyaha gikomeye muri Kiliziya. Ubusugi bwa Bikira Mariya ni ikintu cyubahwa cyane ndetse ni ikintu cyubahwa muri Kiliziya mu rwego rwa dogme n'ihame. Aha rero akaba yaramaganaga abantu bose bakomezaga guhinyura ubusugi bwa Bikira Mariya. Akaba akivuga ati nyamuneka muramenye mu mvugo ya bubu urubyiruko ngo bitera ibuye ku karere. Ubuyobozi bw'akarere ni ubuyobozi bukomeye. Ariko mu byo bita mariyoroshe cyangwa se mu gihe cyanyu no gucengera ubuyoboke bwa Bikira Mariya, Bikira Mariya yanditsweho inyandiko nyinshi ariko n'abapapa basohora inyandiko zigamije kubaha umubyeyi Bikira Mariya. Reka tuba kandi ni ibintu byabaye kera. Reka dusubire mu nama nkuru ya Kiliziya ya Efeze. Iyi nama nkuru ya Kiliziya ya Efeze niyo yarwanyije ubuyobe bwari bwarazanywe na padiri witwa Arius. Uyu padiri Arius navuyeho ubuyobe bwitwa Arianism. Ubwo buyobe uyu padiri Arius akabanaga yarahakanaga ko Bikira Mariya atari umubyeyi w'Imana, ahubwo yabyaye Yesu gusa. Nibyo bita Kristotokos. Hanyuma noneho iyi nama nkuru ya Kiliziya ya Efeze niyo yaje kwemeza icyo bita Theotokos. Icyo bita Theotokos ni umubyeyi w'Imana, Mère de Dieu cyangwa se Mothers of God. Mu gihe Padiri Arius n'abamukurikiye bo bavugaga ko ari Kristotokos, bivuga ngo yabyaye Yesu gusa. Urumvikana ko bahandikanaga ko Bikira Mariya yabyaye Yesu Kristo, yabyaye Imana. Si ibyo gusa, tugeze mu butarasamanywe icya bwa Bikira Mariya naho abapapa bagiye bandika inyandiko nyinshi. Turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri, nayo twari kuyigaruka ari ku mwanya ni mutoya, ariko reka tubivugire rimwe. Ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo ine n'icyenda nibwo Papa Piyo wa cyenda yasohoye inyandiko abaza abatuye isi bose. Inyandiko yitwa Ubi Primum. Iyi Ubi Pontificale ikaba yarasabaga abatuye isi bose gutanga ibitekerezo ku byerekeranye n'ubutarasamanywe icya bwa Bikira Mariya. Twabigarutseho tubona ko ni inyandiko yandikiwe abakristo bose ariko bahagarariwe n'abepiskopi mu madiyoseze yabo. Abepiskopi bose b'isi banditse bahamya rwose bati ibyo bintu turabyemera. Ndetse ni muri iyi myaka twagiye tubona n'amabonekerwa y'erurude ndetse n'ibindi, ariko tuzabona mu mwaka w'igihumbi magana inani noneho na mirongo itanu na kane, nukuvuge imyaka itanu nyuma y'iyi biri pontifikali Ubi Primum, noneho Papa Piyo wa cumi, Papa Piyo wa cyenda mumbabarire, atangaza mu nyandiko Ineffabilis Deus, atangaza ihame ry'ubutarasamanywe icyaha bwa Bikira Mariya, dogme d'immaculée conception. Iyi ihame ry'ubutarasamanywe icyaha bya Bikira Mariya ryatangajwe ku mugaragaro muri iyo nyandiko Ineffabilis Deus ku itariki ya munani z'ukwezi kwa cumi n'abiri mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo itanu na kane, ari nabwo duhimbaza iryo hame muri Kiliziya Gatolika. Ndetse mu gihe habaga amabonekerwa y'irurude mu myaka yakurikiyeho mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo itanu n'umunani niba ntibeshye, nibwo noneho Bikira Mariya yibwiye Bernadeta wa Subiru amubwira ati ndutarasambanywe icyaha, bivuze ko n'ijuru ubwaryo ryari rishimangiye ibyari byasohotse muri iyo biri pontificale Ineffabilis Deus.
Tugeze ku kujyanwa mu ijuru rwa Bikira Mariya naho abapapa banditse inyandiko nyinshi. Turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 vuga mwaka w'1950 papa Pio 12 ashyira agaragara inyandiko yitwa Minificentissimus Deus, ariyo yatangazaga ihame ryo kujyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya dogme d'assomption. Ikaba tunahimbaza buri gihe ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 8. Ihari n'iyindi ngingo yanditsweho inyandiko nyinshi n'abapapa ivuga kuri Bikira Mariya, nivuga kuri Bikira Mariya umwamikazi w'ijuru. Ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'1954 papa Pio wa 12 ashyira agaragara ansikrike ishimangira ko Bikira Mariya ari umwamikazi w'ijuru n'isi, cyangwa se umwamikazi w'ijuru yitwa Adiceri Reginam. Iri nyandiko ikaba ari mu bwoko bwa skrike, nayo ikayashyizwe agaragara icyo gihe, ivuga ko icyanga semeza ko Bikira Mariya ari umwamikazi w'ijuru. Muri rusange abigabuze kujya kuri Google ureba inyandiko zivuga ku cyo bita mariology, uraza gusanga ari inyandiko nyinshi cyane, nago twazivuga nonaha ni nyinshi cyane zagiye zivuga ku byerekeye Bikira Mariya. Aho uraza gusanga izivuga kuri Rosari ntagatifu, turaza kuzivuga Bikira Mariya umwamikazi w'amahoro, turaza kubona inyandiko nyinshi cyane zivuga ku mubyeyi Bikira Mariya. Iyi rero iyi nyandiko Dominici Gregis nayo ikaba iri muri uwo murongo, cyangwa se iri muri izo nyandiko. Reka tube tuvuye muri kiriza gatoya ahubwo noneho tujye muri politique, reka tujye muri politique ku itariki